ni gute umuntu igashobora kuzakugera ahantu hose muhuriye muri kumwe n'abantu mana agahita ahubuka akagenda nese ngiye naramwiciye ikibazo cy'amashyamba kuki adaheza avuga ati Sky2 nimba dufite ikibazo reka kirangire buri munsi akambona agakwepa ikibazo cy'amatsiko Sky2 wabyivugiye ati Sky2 nzamujyana muri America ubu tuvugana amaze kugenda atagenda se agenda yaragusezeye njyewe uzi ijambo namwandikiye rya nyuma reka nabwo ndikwereke naramwandikiye ati Safety Jana baba namwe ati Safety Jana bisobanuye iki ugira urugendo ruhire ni mu ruhe ruri mubwo ni mu cyongereza bivuze kuki byumve nk'uko mbikubwiye Ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restaurant ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye ifashishe application ya Pazzo delivery turakugeza ibyo wifuza uko ubyifuza Very know my people out there. Yeah, them call me a bad boy. Shout out, believe a champion. Most of them for real. Yeah, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the baddest, top connector, the true monster, the true hustler. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter number one, Sky2, Siki Tule, number one, Papa Dog Boy. Yeah, yeah. Babanze bahere hasi ku rukweto ye bamukwereka ariko ngo ari kwishaza rya danje ngo ari kwishaza rya danje hahirwa basenga Timothy aka Sky2 mene ndakwakire kuri ago TV show urakoze imana igumugisha kuri fear of god kuki waje wambaye gutya Sky2 ya turi muri sama kaire wana impamvu je mba naje nateretsemo ka fear of god no kugira ngo nje none urumva nyine tu sibyo ubwoba ntewe na ubwoba mfite akakanya bro nubw'Imana yonyine tu ntabwo ubwoba abantu ufite Imana abana babantu njewe none buretse nkwereke kugira ngo iki kiganiro ntago nyene ko gitwara iminota myinshi nge ndakubwira amagambo menshi mu minota mikeye ndagira ngo abantu mukunda Sky2 mukunda umuryango wa Sky2 akakanya ibintu tugiye kujyamo ukuri ngiye gukoresha tu mumbabarire ibyo kuba ndi umubyeyi ndarera sinanicuza nibyo ngiye kuvuga sinanicuza ibyo ngiye kuvuga yuko umwana wanjye ashobora no kuzakura akabibona ntago ndi bubyicuze kuri inshuro ntago ndi bubyicuze ako ndagira ngo abantu munkurikiye agahinda kanje ubundi ngiye none nafashe decision yuko nakeneye kuzongera gukora ikiganiro ngiye ndi kumuhari sibyo ariko none ndagira ngo yago ibyo kuba ndi papa dobo yindi papa ndi responsable w'umuryango ibyo bintu ngiye kuba mbishyize muri bracket ndaza kongera kubyigarurira none Sky2 none ngiyewe nje ibintu byanje mbishyire kuri ku murongo neza yago ngereka nkubwire mbere yuko umbwira rero ngiye hari ibintu bitatu nateguye numva gashaka kukubazaho icyo kujya muri America bazimbisi mbona ibiganiro ko Sky2 ngo yigendeye Sky2 mwakunze ari yigendeye mbona ayo matitire singire chance cyane umwanya wo kureba ibyo biganiro ko numvaga nzabikubazaho maziminsi nkore ikiganiro n'umuntu witwa DJ Brian na Pazzo Brian akuvuga maravuga ati Sky2 twumvishe ngo ari abantu bishimiye ko twari ishene ati nibyo nabwiwe ntabwo yabigushinjije ati nibyo nabwiwe naje ndavuga kubera iki wumva amabwira ati ariko barabizi ngiye numva amabwira nti uri nyamugiyo bijya ati niwe mwihariko wanjye urabyumva nka Pazzo kuvugaho witwa Pazzo King Pazzo wafunganywe na DJ Brian nabandi hanyuma ubu ngubu ndagira ngo ikindi cya gatatu kwari ukumenya imibereho yawe n'umuryango wawe ibyo nibyo bintu bitatu numva gari kaduhere ku mibereho yanjye yego sibyo bari byiza waje twahuye mbona tatu waje barazongereye blitz ikintu cyaka none uko bikuntu bimeze yago ndagira ngo abakunzi ba Sky2 ababyeyi bagenzi banje burya ari igihe kije kiba yuko umubyeyi wore wese yagiye gukosora ikintu atandukira kandi gutandukira no umuco w'abanyarwanda twese turatandukira ngiye kuri inshuro ngiye gutandukira none ngiye ibyo nagize private jewe Sky2 mbinage hano hasi none njyewe nimba wumva ndi umunyamakosa yago abantu barahari
nanjye ndahari twagiye imibereho yanjye meze neza ndi muri haso umugani wa Kenisol much respect Kenisol irandirimbo yakoze ngiye iri ku mutima wanjye ngiye irandirimbo yakore Sky2 ngiye ndu mu hustler bro ngiye ndu mu hustler no I'm a real hustler you feel me yago reka ngiye nkubwire sibyo ikintu cy'ambere mbanze kwisegura ku bantu abantu banje abakunzi banje nibo batumye ngiye nguhamagara bro urumva nje sinkunda umuntu kiringa vibe za Sky2 ngiyewe urumva mana nje ari umwanzuro nifatiye mu buzima bwanje hari n'impamvu itumye ngiye ngaruka kuri inshuro nkubwira ati reka umuryango wanje mbe ngushize muri bracket iby'umwana wanje zakura abona ngiye kuvuga azagira ute azabyihanganira yago ngiyewe since day one umunsi wa mbere menye ko nabaye umuhanzi abantu bagiye babimbwira bambwira ko natwitse nabaye umustari natwitse urumva ariko feedback za mbere nabonye zuko nabaye umustari numuniga bita King Pazzo yaje kundeba mu rugi wanje ahantu nabaga mu kageto muri chambrette urumva maji muri chambrette munsi y'umukinga arahazi ku gisozi yazanye numuniga witwa Fame China urumva umuniga witwa Fame China ucuruza ibyangura mu peti ngiye turaziranye kuri apasi twigana urumva twigana Fame China twigana uburetse ko nanamurishaga n'amashuri barane n'abapeti yaba King Pazzo yaba na Fame China bose ni bapeti Fred nta numwe wananzanira ibyo uburetse nibyo kuvuga imyaka ngiye n'imihanda barapeti bose barabizi ko ari bandogo nta numwe muri bo nje waza kunyikina anzanira ibintu byo kwikinakinisha barabizi ku muhanda barabizi ndi namba uno njewe umunsi wa mbere uwo mukobwa yaza kundeba njye yaje kundeba man ndi trend muri lockdown ibaze muri lockdown broze urumva azana ni modoka aza kundeba aranje arambwira ati Sky2 bimeze bite ni fresh amakuru ni meza ati bro atari abantu bagukunda nshaka kujya kukwereka abo bantu ni bagati iki biki ni biki arangije yaramfashe peti niyigeza mbwira hana njyanye banyinjije mu modoka barambwira ati ibintu tugiye kujyanamo ni ibintu bigufitiye inyungu aba peti baramfata banjyana kwa Jay Polly my bro Jay Polly yabaga ikibagabaga urabyumva n'amafoto ndayafite naje mbyitwaje ibintu byose ngenda bishyira hano ndajya mbikwereka telefone yanjye reka nyishyire ku ruhande urumva anjyana kwa Jay Polly tugeze kwa Jay Polly King Pazzo na Fame China icyo gihe nari nambaye impeta ebyiri nambaye na puri ebyiri none Jay nyine ubuzima Jay Polly twe tubanyemo Jay Polly ni brother wanjye Jay Polly kuva kera twahoraga duciringa meze nk'umupeti wenyine ndi umupampe wiwe abantu bose barabiza abantu bazi Jay Polly bazi na Sky2 bazi Sky2 abantu bazi Jay Polly baranzi Jay Polly nari umupampe kuva kera abantu bose bazi Jay Polly kazungu barabizi ko nje nari umuntu wiwe nubwo twanganye twaje kongera turumvikana bite nibyo twacanyemo none twagize kwa ba Jay Polly urumva Jay arangije kurura King Pazzo akurura inde King Pazzo bari kumwe na ba Fame China turya amafutaranje ambwa atari kose sha ati kimene ubu ngubu bujanye mu Sky2 koko ati Sky2 ko mbizi ko ari umuraro urabona Sky2 uzamubasha ni iryo jambo yamubwiye urumva bro ibyo bintu nkubwiye niko Jay Polly dari nawe yabivuga urumva uribuka hakigezweho za babagaye na namba ishati iriho bikira Maria namba ya gapanaro na timba iyo foto na repostinze abantu barayizi namba ya gafuka mu kwanditse wabagaye hariho n'ikibazo wabagaye Sky2 kariho n'ikibazo uwo munsi twarajyanye twari turi muri lockdown King Pazzo nge nawe na Fame China barangije barambwira ati we tugende mana igi ureka Jay ati ibi nakubwira nti biki Jay Polly nari nambaye puri z'ibibadikano amahere n'amabadikano Jay Polly yankuramo amafaranga amaya mafaranga nari namaye ati dore ahantu njyanye n'aba bakobwa nta kintu mfite ndi megzi ko nakubiswe wowe nzunga bino biceri wowe nanjye ngende nawe abapeti ku buryo bananjyanye muri za deal z'ubuferi Sky2 nanjye naza no kubona na ga transport kanyura icyo gihe nari nakubiswe nta kintu nari mfite keretse muri lockdown kwa kundi ba bantu bandemeraga bari bakoze ama TikTok bari muri za wabaga Sky2 amafaranga bari banyoreje 50,000 niyo nagiye nguramo timba ya kaki nguramo n'ishati iriho bikira Maria n'agaskin muri ibyo 50,000 naguze timba umuntu wayimaye nawe nk'umufana amera timba amafaranga 50,000 ibyo 30,000 timba akake muri lockdown kandi nabwo yinzaniye anafashe taxi vatira mbwira ati peti uri umufana wanje ndi umufana wawe ndagukunda ngiye kuza ngirute nkuremere Sky2
anzanira timba anzanira gaskini amereza n'ishati iriho bikira Mariya iyo myenda niyo umunsi King Pazzo ajya kunyereka abafana banje ni nabwo bwa mbere nari imwe n'aba diaspora live sinyene kuvuga amazina yabo bitewe n'icyubahiro ndi bubahe bitewe nabo yamuje nabo ariko aho hana hanjyana ntigeze ambira ngo ngujyanye hana nigeze ambira ibyo njanyemo urumva twagiye gurutse tu nyine biraho nyine kwa kundi umuntu ji akubwira ngo ngiye kujyana ahantu ari inyungu nange nari inkenye kandi byo koko iyukenye umuntu yakuyobora mwane mwana aba urukundo rw'amafaranga muri kiragiye ni rwo rwo rugezweho umuntu yaza kwagushora kukubwira ati ngiye kujyana hari amafaranga ndashaka kugere kuri point Sky2 point ya nyayo yes. Ugezeye buretse gatoya yes ntaribe reka mgereyo urumva pete ngiye kumbwira ibyo ngibyo urumva ibyo byararangiye aho ngaho turava yari yanjanye turataha mu gutaka kwanje nakoboyi ntago yandetse yaraje nyine numufungo twarabubonye rwose ariko buryo umufungo twabonye waje muzagara uje muzagara uza muzagara zo kuvuga ati ninge wakujyanya nani ninge wakujyana ndabwa ati nubundi reka tugwe iki ipaso njewe King Pazzo fem China twayagabanye mu mafaranga bari baduhaye tuyagabana ipaso kandi ari njewe uwo muntu yahaye ari njye avuga ati njewe narakwikundiye ati giye ngutuma aho umuntu ati azame nimero yawe nkaho kobo yamaye nimero yawe arangije arambira ati nzamwizanira ubwo aya mafaranga yarangahe ntayo nshaka kuvuga okay we arayazi we nashaka ko tubikira kumugaragara nkuko yifuje ko ibintu byanjye nawe bitaba private biri buje public kiramenekera rimwe none we nifuza ko kimeneka azicara ha nange nicara ha ibyo byose kimenekera rimwe nabo bantu mbavuge nibyo bintu byabaye mbivuge umva ko bavuze ko ndinjwa bo nibanjajwete nimba bo abadashaka kuba banjajwete bazaze tubijwa gururi siko bimeze nguri njajwa eh ubwo bo nibanci nibanjajwete iyo bataze kuba banjajwete bari kureka ibyo bintu bakamamagara bakambira ati bimeze gutya sindi bugaye Brian impamva akakanya nari bugaye Brian kuba yarabivuze Brian nawe ndahimbere imana ishobora byose yuko DJ Brian nta kibazo mfitanye nawe ndabizi neza kandi mfitanye nande ngifitanye na King Pazzo kuko King Pazzo nimba ari King Pazzo nimba ari biki nani bwo namwita King Pazzo kuko uriya nabyo ubwami bwiwe nge se mwana nge se kayita uko mwana nge ndi buribwe ndi ginger man urumva urumva maniga nge ndi ginger man ndi buribwe urumva nge ndi ginger man ndi tanga wizi nge ndi buribwe urumva urabyumva ibyo bintu maniga nge ndi tanga wizi nge ndi buribwe nge narashaririye nge maniga urumva nge ndi buribwe nge sinyene n'umuntu uzongera no kuzaza kunyinaho waraza kundira amafoto DJ Brian nta kintu dupfa ahubwo ikintu byagenze koboye buretse ndeke kuza muri ibyo cyane kuko urabona na distressed bya danje reka dukomereze kuri ako ndeke gusa urumva koboye murapasuye y'amafaranga yarapasuye yes umufungo twaro pasuye birarangiye birarangiye mba natashye hashize iminsi koboye yaramamagaye aramamagara eh wa kwa Sky2 ni freshman ati brother ati mana ati genda ashaka kukwereka igitabo kirenze ndabunga nje mu ikizere cyane wa mbere yari yanjanye uryo ujyana umwana nta nakazi wakoze ukabona ibiceri urya mwana w'umuntu wa kujyanya hano ukabona amafaranga y'ubuntu none twe turi muri lockdown za 2020 mani hafi mu kwa gatandatu gutyo numva nyine nawe koboye nawe wamugira ikizere cyo guciringana koboye yagutwaye mu gatwikiriye yakujyanya hano wariye wanyweye urumva utamu ikizere cyo kubishumi yawe se akanagucyura nuko byagenze ubwo hashize iminsi mwana w'umuhungu abarambwiye ati rero Sky2 ndagushaka ese uranshaka ryari ati nyeneye yuko tuza gura ahantu tugasangira arantumira rwose mu kinyabupfura abanjanya ahantu za Kicukiro hejuru ahantu hari boro ya kofi ni simba supermarket turagenda anyakira igiporezo rwose ngitakara muri abizi nange igiporezo sinaheze ndabanza ndirira ndinywera arangije arambwira ati Sky2 nshaka kukubera manager kandi byo kuko nange Sky2 muri lockdown ikingira ngo ushaka kumbira manager nta byishimo birenze ibyo ngibyo kwera peti nabantu yanyerekaga ingati yanyerekaga anyereka yuko yambera manager ibyo bintu narabyumvise
izina ry'Imana yago nimba nkubeshye doboyi wanje umwana wanje w'imfura ahara kakanya ni nansange atakiri mu rugo rwanje ibi bintu nkubwenge ko bo yarabikoze hari ari umuniga bita Safi usiga ari manager w'iki wa The Men niwe twari twicaranye bari kungura icyo giporezo ko bo yambira yuko ashaka kumbira manager arabinganiriza yes turabyemerana rwose bijyano byabaye mu magambo ariko nibyageye iki mu nyandiko biba birabaye nanjye ntangira kwizera ati nabonye umuntu ushinzwe iki ibikorwa byanjye zagiye bimanaging hakubita icyumweru kimwe tutavugana icyaka yarahamagara we Sky tubimeze bite nipo ati noneho kuntu bimeze ndashaka tujye muri studio wowe nakuboneye mu diaspora mugomba gukorana indirimbo ndashaka yuko wowe noneho witunganya ugashaka umuntu uguhereza imyenda ubwumva manager akikubwira ati shaka umuntu uguhereza imyenda tujye gushutinga nawe wita ubekenge nyine nese nshaka umupeti ufite imyenda arayizana nshaka umudirector wa video tujya muri studio ndari codinga nari codinze turi kumwe kandi nabwo muri studio yaki ya make urabyumva neza muri studio ya make na video noneho kugira wumve ikintu bya beef ubundi yaturutse muri video umunsi tujya gushutinga video yanjye video king Pazzo umunsi aragiye kumbira manager yanjyanye mu mahoteli arenga nka 6 i Kigali aho nzengurutsa yangize nka gakikiwe to mvuga ati ni boss anegesha ama moto tugiye kuri hoteli byanze tugeze kuri hoteli byanze tugiye kuri hoteli byanze twakoreye he kuri Sport View inyamirambo inyamirambo niho twashutingi yazanye umufigira ari keribu Kigali wishaya niwe yari yazanye nk'umufigira uza muri video yanjye keribaraz turashooting urumva dushootinga video n'imyenda yambiye gukodesha byose byara nabizanye video nirangiye arangije arambira ngo nono ngo wa muno muri America ngo yambiye ngo Sky2 ngo we ngo shootinge ubwo twashootinze verse umve ngo yanciye inyuma ajya kureba umu producer ngewe namupashe ngo ndi coding iyo ndirimbo barivuganira kandi ari uwanjye amwaka sample anaka director nizane udukorera video bose abaka sample projet zose arazigumana nanjye muci inyuma babantu kukora abantu banjye ndagenda ngo ati bya bintu mwahaye Pazzo nanjye mugira ute mubime baba arabimaye bro nategereje uwo mu diaspora kazaza tugakorana indirimbo ikarangira meyo aho niho beef yaturutse buretse gatoya na ako waretse nake gakene rwo rugendo urumva ko bayakimara kunshyira muri iyo map mane yago akimara kunyinisha izo icyo kimeni nakita ko ari cy'abana batoya urumva ukuntu yashatse kunyina aba nkoresheje ubwo budega bwose ngo diaspora urumva King Pazzo twese twari turi muri survive King Pazzo nabiceri nawe yaratarabona urumva umuntu yaza akagukoreshereza audio akagukoreshereza video kandi by'ibice kandi nabo bantu yagiye batamubihana tabahaye umufungo wose ari uko umuntu ahubwo atashaka kugufata nka kapepetu urumva nimba mbeshya yago ngereka nkwereke igice cy'iyo video jaja urahari kuri kamera jaja njyewe reka nze mbimwereke njyewe noneho njyewe iyo ndirimbo yakozwe ryari indirimbo yakozwe ku itariki 20 n'esheshatu z'ukwezi kwa gatanu yari kuzasohoka ku itariki 7/7 muri sama iyo ndirimbo bayita sama time ubwo ni 2020 2020 dore ngiye n'icyakenye dore ngiye urayibona arabireba we subira hari nta kibazo wabibonye uri kubibona arabikurura iyi si sample iyo niyo ndirimbo wagombaga gukorana iyi si ndirimbo nari gutangirana na manager wanjye mushyashya King Pazzo hanyuma ukayikorana nande nkayikorana ngo n'umu diaspora muri America ubwo renge yankubisera ntawe nzi kandi yarambwiye ati we ngiye gukoresha projet n'umunyamerika we recording ibice nge nzabishyira umuntu a recording wowe ngo ukorere shwadiro ndetse we kuki wabyemeye nabyemera se ko nari kanajunge we na telefone nagiraga ntabwo nari nzi ibyo mitwika ibice wari kajuga nari kanajunge nyine none se ngo beshe nkwe yawurute ngende dobo nge wasikayito urumva nge ko bo yanzani iyo renge ambwira yuko agiye kugira uti agiye kunwikira dore projet ngiyi nimba mbeshya abanyarwanda bakurikiranye yago TV show nimba bumva Sky2 mbeshya dore uyu ni keribu dore ngo uyu keribu
aha turi Sport TV Nyamirambo Inyamirambo nabantu bari bahari bari kubona Sky tubwo muri cyo giye nigiye wabaga yari trendy abantu bari guco bari kunera za peace urumva iyi ni video nziza ari gusohoka muri Sama ambira ati Sama ngiye kukugira umustari ngiye kugukoresha collab hashye hashye urumva niga nuko yambwiye njyamaze kunyenesha icyo kimene urumva naravuze ati Sky tujyewe sinanze ama manager kuva uwo munsi twava muri shooting ambwiye ngo araza ngaraza kunyoreza amafaranga yo kwishyura abampaye imyenda yishyura umu director yishyure n'uwakoze indirimbo ibyo byose ntabyigeza akora uwo munsi twese tugira ute dushkwana namuhamagara ubwo ni 2022 ubwo twari mu kwa gatandatu still mu kwezi kwa gatandatu kwa 2022 kwa 2022 icyo gihe Daniga njyewe buri munsi na mamagara akambwira ati wait urumva man ndamubwira toke ntaribe ndavuga ati burya bakobo iyo bamaze kugafata burya ntago ndi bukine na manager nje nibwo bwa mbere nari muhe na Pazzo nicyo giye twari duhuye yamamagaye nk'umuntu ushaka kumbira manager none urumva no muri lockdown n'ubukene nari nifitiye nakubitwa nari nifitiye kuza kumbira ngo ni manager byahise bihuriramo mahwi rwose no kuza kunwara mu modoka ari ngabona fe mu China avuye mu Bushinwa aje ari kuri shine bari kumbira ati we hano tukujyanye ni show fe mu cene twaherukana gato twiga kuri apase nkamubona njye nkavuga ati petari gutwika ibintu bimeze neza reka nanjye ntwikire urumva nanjye nese niyumvishamo yuko abakobwa bagiye kunshira he kuri spotlight bro ndakuraho ibyo bintu byose byagiye biba byahise birangiriraho none ncewe njye nk'umukobwa yago sinakubesha rwose bro nimba nkubesha njyewe nakurahiriye ku mwana wanjye urumva ngiye koboye imana imikino yankinnye ngiyewe kuva icyo gihe kuva muri uko kwezi kwa kangahe kwa gatandatu King Pazzo twongeye guhura kuba twahuza amaso nge nawe twongeye guhuriza amaso muri anniversaire yawe wowe iwawe Caspiara hari ba DJ Brianne hari hari abantu nka miliyoni King Pazzo asanze nicaye ku mwanya wa ruguru ndi kumwe na New Mix nundi musani nashaka kuvuga izina rye bitewe na respect yiwe Aje kimubona MC Nario yari MC abaramukashije. Aramubwira ati ariko we narunaka ko mbona mwambaye drip zisa. Ati ubwo turi impanga. Abampaye chance zarenge. Acima chance. Nahise mubura niyongeye kuhaguma. Kuko namukubise za chance nanjye zishaza tu. Nanjye ndi umukobwa ntago ndishyashya. Ntago ndishyashya nanjye twaragiranye ikibazo tugahura. Nanjye ishaze ndari kwereka agashiko ujisho nanjye ndakagendana. Urabyumva nanjye nese mwereka iryo shaza ndamubwira toke namukubise chance y'umuso ahita acomoka abonyesha none ndanasohoka kugira muganirize bitewe nayo mezi yarashize ngo tubonane na live mubwire n'agahinda kanjye ni nabo bantu yamuje nabo ibyo nagiye mpuriramo nabyo nanabimusobanurire niga niya mu mwanya aba yakije imodokari zintirano sinzi nimba ari yiwe cyangwa nimba ari yiwe ibyo nibimureba ariko gusa bitewe na frappe ziwe uriya ntago nahamya ko afite imodoka urumva buretse kwirirwa yigira Marie Jose mu bantu yigize manu umunyamabango w'abastari bose wo mu Rwanda yirirwa zerera mu bantu bose yigize inshuti twamugize City Radio twamugize akantu kazwi n'abantu bose twirirwa tugafata nk'ibikimani twirirwa tumufata nk'aho arenze kandi atarenze ari umuntu uzana frappe ziwe mani ngiye ndi umunyakimeni kandi kimeni cyanjye bro ikimeni ni inyanja kandi niyo najya gukina ikimeni mba mfite abasari Ntabwo ngiye nkunda kurya ngenyene bro. Urumva? Umuntu dukinanye diru tukabona amafaranga. Fa kuba ari diru itarimo amafuti ari diru iri correct. Izwi n'igihugu izwi n'ibiki. Reka ndeke kwigira shyashya. Suko twese dukina amadiri igihugu kize. Sibyo? None se ubu leta izamenya ngo Sky tunagurishije urukweto nambaye? Ntabwo ibyo izabimenya. Sibyo? Hari utundi tuntu nyine tuba turi private wenda duhura two mu buzima bugiye gutanga. Sky utararenga ho gatoya. Uri mu dutera story y'ukuntu we na Pazzo ubuzima mwabanyemo bikaza ngira ngo gutuma bakugarura mu majwi mu kiganiro twakoranye. Ukeka ko byatewe n'iki kugarura mu majwi? Buretse ariko waretse. Genda gake kugira ngo bavuge ngo wishimiye ko bagishene. Banza wumbe. Nge mbanze none nkimenerera imwe n'ubundi 10. Niyo wanyu bikiri mbese naba nkabihehe. Nakazi kanyima kandi Nanzo vigirute yububa kandi nanzoga nzonyo. Nanzoga nzonyo. Hey, get that. Urumva maji. Urumva.
kandi yamaza kubwiye ngo winyoga urayabwira ati ntambyiro ntambyiro mfite ngo nta nzoga ya nzonyo urumva maji jere kambanze nkubwire none umva none ikindi gitabo cyanyeretse yuko ibintu byose ari pa ari naho nakoreye nikosa ryanatumye Brian yavuga bira byose ngiye mani niwe muntu ngiye gwa kuno kuri kuko ngiye ndababaye ukuntu byagenze bro ngiye nari mvuye muri studio urumva ngiye nari mvuye muri studio ndi kumwe na producer wanje urumva producer nari ndamugate hari abantu nshaka kujya ku meeting nabo ndashaka yuko wagira ute wa amerekeze tukagenda tugaciringa nabo bantu mu byukuri aho hantu mpagera ntasanze uwo bita DJ Brian nabandi ba baby ntazi tu urumva ariko na King Pazzo yari ahari bro nyiki yagera nyiki bakubita chance kobo yese abongorera mu matwi babarahugurutse bagira ute baragenda bakimara kugenda abandi ba pampe babiri nari je nsanga bakibona ndi kumwe na producer nyine kwa kundura biza abaniga amaniga ukuntu dutera biza rukuntu ubona ka geste ugahita ubona ko hajemo akantu bita kwe acyo bita point d'interrogation urabyumva yes yego uretse guseka yago ibintu birababaje point d'interrogation question mark abakiba barambye siska tukuki ugeze anga twari turi kumwe n'aba bantu bagaguruka bakagenda nge ndanje ndababwira ati tuva ahantu ikibazo cyabaye ndakibasobanura tuvuye ahantu ibyo mvuga nzabisubiramo abo twaba abo twari turi kumwe baba barabiri kodinze ibyo nabibabwiye nzabisubiramo su kuvuga yuko benda narindi normal cyane nari nanwe inkuru bindi nari nanwe aka drink ntago nakubeshya kandi umuntu yanwe inzoga iyo umuntu yanwe inzoga mane iyo umuntu yanwe ku nzoga yago agahura n'umuntu bagiranye ikibazo no gutwika bibamo wanamubesheraho da ntago nakigira shashya ikosa nemera benda kubera ko nena nkwenzoga simamemye ko ibyo navuze byose byari kuri igihumbi kwijana cyangwa se ijana kwijana benda nange nk'umuntu nagahinda hari ibyo niyongereyeho bitari byiza benda byamubangamiye kuko nawe ni umuntu ntago nange najya kwigira umuntu mwiza yuko namuvuzeho ibintu byiza gusa hari ibyo niyongereyeho bitewe n'umujinya nari mufitiye benda nongera ako kantu ariko mu byo navuze ku ijana 80 ku ijana n'ukuri wavuze ibiki ibyo navuze nababwiye ibyata ibibazo byanjye nuramuniga ubwo baba bahunze bagiye ahandi nawe ubwiye abantu baruti muze nge mbaraburi yego King Pazzo yasatse modokari abaracomotse n'amashori yiwe naba Brian urumva baba barakomeje baba baragiye nyene tu ubwo ibyo yababwiye n'imbarabwa ati Sky2 ni snitch ubwo simbizi ibyo yababwiye ibyo nibyiwe sinyene no kubimenya urumva igiye nzabyemerera ni igihe azicara hanange nkicara ukuri kose kukajya hanze kuko n'ubundi byari privé yabigize public Sky2 tuki aho ngaho ugeze ikintu nakwita ikibazo ni ikihe ubu kugeza ubu ikibazo ikibazo jewe cyanje giye mfite ku mutima wanje kubabaje ku mutima ni ikibazo mfite ku mutima wanje ni uburyo King Pazzo yagiye kuneza Brian nta kibazo dufitanye nawe agatuma Brian anyijundika umugani wa Brian byo rwo kuko nyine we afite imyumvire yiwe kuvuga ngo ni mu nyiramujya iyo bigiye wati nyiramujya iyo bigiye sibyo nimba ari nyiramujya iyo bigiye kuki we nka Brian twirirwa tubona nk'umu gangster sibyo Brian tumufata nka girl gangster tumufata nk'umukobwa nyine wo muji nk'umukobwa ugira true ugira ukuri kuki yumva amagambo yabantu atabanje ngo yumve survivor amenye aho namenyane na King Pazzo amenye igituma King Pazzo benda nimba ari nayo magambo narayamuvuzeho muri abo babire amenye aho gahinda kagize kandi yago nayo wakagira ni gute umuntu igashobora kuzakugera ahantu hose muhuriye muri kumwe n'abantu mana agahita ahubuka akagenda nese ngiye naramwiciye ikibazo cy'amashyaka kuki mbona mana agahunga ikibazo cy'amashyaka agahunga kuki adaheza avuga ati Sky2 nimba dufite ikibazo reka kirangire buri munsi akambona agakwepa muyenzira cyo rero ikibazo cy'amatsiko Sky2 yeah Brian we nta kibazo mufitanye Brian ngiye sinagene Brian ni street girl ni umukobwa w'umuhanda urumva ama street boy ngiye ndu muhungu wo ku muhanda kandi nabizi na warabizi yuko ngiye mfite n'umuhanda mwinshi muri wati
Njye ama sweet boy. Mhm. You feel me? Urumva? Njye ikindi kintu nakubwira man nziko ntapfa na Brian. Brian agira ukuri kwinshi. Njye w'ikiganiro abantu barabimbyenja kukireba. Nawe ubwiye yaravuze ati sindi shua ati gusangira ka munyangire. Suko yavuze? Iyo munyangire rero ahantu yaturutse bitewe n'uwo nabonaga bari kumwe numva kuriya mu batumye Brian angiraho ikibazo. Na niga na warimo Brian na ikindi kibazo cy'amatsiko wigize yes. Wishimira ifungwa rya King Pazzo na Brian ako sindajya kwishimira ifungwa rya Brian na Pazzo na baishi njewe Sky2 buroko bankoresheje iminyenga nariye muri panda gare nge nafunzwe ibyumweru mfungwe ibyumweru bitatu mfungwe giye mbigicibwa muri hu none se Sky2 ikibazo cy'amatsiko nshobora kukubaza rero ibyangombwa warabishatse koko nkuko wabisabwe eh ibyangombwa warabishatse ntatabishaka se ako wakumvise wari wasabwe gushaka ibyo byangombwa yarambiye ati shaka passport urumva passport hari passport y'ibihumbije hari n'iya 120 ngiye nashatse yakajana y'imyaka 10 imyaka 10 urumva ako kajana kari kavuye he nakanje man ntabwo ari wakaguha none se man umuntu yakubwira ngo ako tujye tu abantu bakuru yago umuntu yakubwira ngo agiye kugufasha ibi nibi ukajya no kumuguragoza urumva ngo wikwemeje jana ujya gushaka passport yego ibindi wasabwaga nibi ibindi yarambiye ati none ibindi bintu ngiye gushaka ni drip zawe ni byangwe ako ako nari mvuze ati mfitanye indirimbo na social ndabatereka nsige ndangije projet yange na social mura nirangira ibindi byange bizagira ute bizagenda neza none se ko kujya ndanabimubaza ko kujya muri America ari process wese wizera gute ko bigiye guhita bikunda yari kukwereka poni ko yangejeje ahana kandisha inkoko indi ziritse akambira yuko rwose ari we dangote bandrete ihari ambwira ati wowe nuzagira ikibazo cya visa nuzagira ibi nibi ibyo bintu nari kubigenza gute ntabwo yabyitangarije mu itangazamakuru ninjye wabimuvugiye se ninjye wabimuvugiye ninjye wavuze yo siwe wabyivugiye ati Sky2 nzamujyana muri Amerika ubu tuvugana amaze kugenda atagenda se agenda yaragusezeye njyewe uzi ijambo namwandikiye rya nyuma reka nabwo ndikwereke naramwandikiye ati Safety John baba nambwira ati Safety John bisobanuye iki ugira urugendo ruhire ni mu ruhe ruri mu bwo ni mu cyongereza bivuze guki byumve nk'uko mbikubwiye Wiseka manji. Wiseka mani. Dore ngibi. Deba. Uri kwibona? Deba message hanyuma namwohereje. Yirebe. Ngo thanks big man niko yambwiye. Bisome. Waramwandikiye uti Safety Janebra. Arambwira ati thanks big man. None bisubire message wamwandikiye. Nibyo yahise gusubiza. Wenda abantu banabibonye. Ngo yarambwiye ngo Safety Jana baba. Wewe wamwandikiye. Nyine nabonye ya postings ari kuguruka nyine ari kuri report. Ndambwira ati Safety Jana baba. Arangije ati thanks big man. Sha ndavuga ati cyo koza Sky2 naragaragaye kabisa. Yago ariko reka nkubwire man. Je reka nkubwire ikintu kimwe man Brazil. Pore man. Je reka nkubwire. Njewe sibyo mbabarira njewe imana imfashe mbabarira njewe imana imfashe urumva njewe imana imfashe urumva mana mbone projet yange isotse ni soko uzareba discipline nzagarukana mana abantu bamaze gukinira kuri mana njewe uzi impamvu se ibi bintu maze kubyamagana mana yago ibi bintu bisa nkaho hari abantu batubwira yuko bagiye kuduteza imbere mana bagatuma inzira zacu zifungana umuntu arakwizeza ibitangaza kubwira Sky2 ngiye kugukorera ibi nibi nibi urumva mana ukagira ngo ibintu agiye kugukorera bigiye gutuma ubuzima bwawe buhinduka noneho ugasanga wa muntu wari uri kugutekerezaho kuba hari ikindi yagukorera wa wundi yitambukishije yitambuwe ari kubabwira ko agiye kugukorera ibintu akagufungira ya migisha ya babandi bari kugukura n'ibintu by'ingirakamaro babandi bari bagiye kugufasha bakavuga ati uyu muntu n'ubundi afite abandi bantu bamuri inyuma bagomba kumufasha reka tube tumwihoreye wari gufunga imigisha Sky2 wakuza kunyemerera ibintu utari bukore mana uri kumfungira imigisha uri gutuma abantu bagakwiriye kuntekerezaho wowe uri gutuma yuko badakomeza kunsupportinga why not Sky2 wari kwifuza yuko ngiye nguma hasi waretse imbabura zose zikaka ukareka ucana kunywi akarya ucana kumbabura akarya ucana kuri gaza akarya ucana ndetse no kubindi bintu byose bibaho bijyanye no guteka bakarya imbabura zose zikakagahira rimwe bro nge nakubwiye ngo man urumva turasoje na kazi kanyima kandi urumva yego
kandi ni wanyu bikira imbesi naba nkabihehe naba nkabihehe Sky2 umva nkubaza ikibazo cy'amatsiko tunasoza ibyangombwa warabishatse ubu ngubu numumaro kuri wowe kabone nubwo utigeze ugenda ko passport numumaro yes numumaro urabyumva ni ihe message wagenera Chris Ferooz wamaze kugira muri leta z'umwe za America ari naho abarizwa kubijyanye nibihe n'igihe mwamaranye nibyo yagukoreye ndetse nibyo yakweretse uzi ikintu namubwira njye akakanya nambwira ati witeka gutembereze aguye imigisha mu byo yifuza kugeraho ariko nimba wowe waranyemereye kunkorera indirimbo ukanyizeza yuko uzankorera indirimbo n'uyinkorere ubizi ko nkunda umuziki uwiteka girute akubabarire kandi ukanyizeza ngo kunjyana muri Amerika ntunjyaneyo nabyo birambabaje kandi kunyizeza kunkorera imiziki yo mu miyaga zero ya ifite amatwi nimba uri umugabo nimero yanjye urayifite uze kwica amande yagara hari umbwira ati Sky2 dore nakwemereye indirimbo ngenda nayigukoreye nayikwemereye kuri anniversaire yawe dore kuri inshuro ngiyewe ndakuremeye yago nayanyohereza wo dirimit urabizi message zawo ziza zivuga ati ti nayinyohereza nkayibona ya Chris Ferooz yago nzagira gutya imbere y'abanyarwanda babwira ati dore ya ndirimbo yanyemereye dore amafaranga arayanyohereje mwakire mu yarebe ariko bira bintu ngiyewe mana ajya amenya ko ngende umuhaso bro ngende umuhaso ngende umuhasla bro ngiye mura ntigita waraza kunyemerera iba maririmbo utari bunsohorere mu gihe nzira wowe waretse nkakomeza nka survivinga ku giti cyanjye ko nubundi nihirinze kuva kera yago nago mbikunda tu dusoreje we imana mu mugisha kandi nabo umugabo ibyo yanyemereye azabikore azabikore nibuka ko Chris sinzi kunagenda atanansezeye kandi ari nje muntu yaje akirata mu bana ati Sky2 ndamwemera ndamukunda nzamukubita gift y'indirimbo nzamujyana muri Amerika inkuri kabakima mate Sky2 agiye muri Amerika nanjye nkashyuha mwipenengeza ababira ati bye USA abapape banjye nzabonana namwe ndacyari mu Rwanda ibyo kubonana mwigumire mu bihugu byanyu mumere neza gende mu Rwanda Imana umunsi zavivura ko nzaza nzaza kandi ninzi nzaza mpindura ibintu wari utaye mama doboye na doboye wa mbata kandi nari ngiye mu kazi kobo yarambwiye nganjanye mu kazi na mama yake namubwiye ati ubu ngiye mu kazi ngiye kuzana umufungo ari kumbwira ngo umva ngo iwacu muri Amerika baragukunda ngo ninkugezayo ngo nzagushakira nka club mwebyiri uririmbamo ngo uzatane igikapu cyuzuye amafaranga ngo uzaza uhindura ubuzima nanjye mbwira mama yake ati ijuru riratabaye twasoje ikiganiro tumwe na Gorilla Games ndetse na Pazzo Delivery Sky2 wakoze cyane.